Reka wibeshye. Noneho utambwira ko udatuye i Nyanza. I Nyanza njyewe? Eh. Urambeshyera, i Nyanza ntabwo ntuye i Nyanza. Nese nkuzihe? Utuye mu Nyakabanda? Reka, reka, urambeshyera. Yesu we! Ese waba warakoze muri youth volunteer? Reka, njyewe umuyouth? Sinigeze mba umuyouth. Ariko N'uyu nguyu ni we. Turavuga ibyo n'igipfunsi kitaraza. Mbona nta kintu mubonamo mwe. Urambwira aho tuziranye. Dupfa ikiboko. Urambwira ahantu tuziranye, byanga byakunda. Urandeka. Byanga byakunda turaziranye. Ugize ngo Ndagukubita wowe. Salama, grand frère. Salamu, salamu. Amakuru se? Amakuru ni Ah, iminsi myinshi kabisa. Iminsi myinshi. Uko abantu bagenda bakaburana neza neza. Unzi he? Ntabwo nzi, njyewe ntabwo nzi. Njye ntabwo nkuzi. Ntabwo ari we twigana hariya mu Bugesera ko? Njyewe? Reka, reka, wibeshye. Noneho utambwira ko udatuye i Nyanza. I Nyanza njyewe? Eh. Urambeshyera, i Nyanza ntabwo ntuye i Nyanza. Nese nkuzihe? Utuye mu Nyakabanda? Reka, reka, urambeshyera. Nese waba warakoze muri youth volunteer? Reka, njyewe umuyouth? Sinigeze mba umuyouth, urambeshyera. Ariko noneho aha ndibutse, wakoze mu Wibeshye. igaraje ryo kwa Karemera. Grand frère, wibeshye. Ahubwo se waba wenda warigeze wiga kuri Yerika ku Gisozi? Oya. Ku Gisozi? Kabisa, abantu nta nubwo mpazi. Basi se waba warigeze kuba ahubwo umukwikwi kuri rya shuri rya hariya hepfo nigeze kubona? Reka da, njyewe urabona nashobora gukaraga umwuko wo ku ishuri? Nta nubwo wabishobora kuba. Basi se byibuze ukora iki? Njyewe? Uri umunyonzi se? Reka, reka. Grand frère, Umva. wibeshye. Have, urancika se wowe. Wibeshye. Ntabwo Ugiye kuba intambara se? Ntimukirengagize abantu gutyo kabisa. Uramfashe. Oya. Abantu barasa, grand frère. Byanga byakunda dufite ahantu tuziranye. Abantu barasa yewe. Urahambwira, nutambwira turaserera. Reka, urambeshye. Urambwira ahantu Reka. tuziranye. Urambwira. Rekuza. Ariko Grand frère, wantekuje. Ariko uravuga ibyo n'igipfunsi kitaraza. Ngwana nawe ngewe. Urambwira aho tuziranye. Dupfa ikiboko. Urambwira ahantu tuziranye, byanga byakunda. Urandeka. Byanga byakunda turaziranye. Byanga byakunda turaziranye. Ahantu. Byanga byakunda turazira. Ahantu Urambwira ahantu tuziranye. Oya, murimo murapfa. Urambwira ahantu tuziranye. Wandenganuye koko, wandenganuye. Reba nk'uyu muntu. Njyewe rwose. Njyewe banza wumve. Duhuriye ahangaha. Oya. Reka mbakize, ubundi njye ndabizi. Iyo abantu babiri bari guserera, umuntu udafite ubwanwa niwe ufite amahoro. Umwe afite ubwanwa sore butenda kumera. Oya, bawite. Burenda kumera, ariko Banza wumve, banza wumve. warebye neza. Jyama hasi nkukubite. Umuntu abonye ni wowe ufite. Sinkubite. Ni wowe Icyo ufite ikosa, kivuga. nta nkonira. Oya. Sinkubite. Oya, reka nkubwire. Urambwira Ni wowe ahantu ufite ikosa. tuziranye. Oya, umuntu udafite ubwanwa. Oya, vuga. Umuntu udafite ubwanwa niwe. Dore ni iki ngiki. Ni umuginga. Sinkubite, sinkubitire, sinkubitire. Ayiwe data we. Ubundi igihe navuze ko umuntu udafite ubwanwa ni wowe buri gihe uba uri mu makosa. Buri gihe niba uri mu makosa. Urambwira ahantu tuziranye cyangwa Ntabwo ntabwo? wavuga. Umuntu udafite ubwanwa ni ahantu tuziranye wa mugabo rwose na niwe uba uri mu makosa. Indegera, kubita indegera. Nayikubita. Kubita sha. Ayiwe data we. Namukubita, ntabwo usobanura neza ibi. Ayiwe data we, wayi mwamwandika. Neza ibi. We muri mubi muri kubangamira umuntu. Siziteri we, barwanye, baranyishe aba bantu. Rwose reka. Aba bantu bose baranyishe. Uretse gato. Utiruka. Ese wa mutipe twaryamanye akagenda atanyishyuye? Njyewe naryamanye nawe koko bwa. Nabivuga. Ntabivuga. Ni wowe nakubonye, ni wowe. Abantu b'ikoko basa wambabariye koko. Wowe. Dore n'ubundi. Wambabariye koko. N'ubundi abantu batera njye narabivuze. Mwokabyara. Sister, reka njye nkubwire. Uyu munsi nzamenya Tugiye mwita kumufata umukubite, byerekana narabivuze. Siziteri rwose ni ahantu ziranye. Ni ahantu ziranye. Ntabivuga. Ni ahantu ziranye nawe. Rwose njyabanza. Nese ngenzi. Njye nkizi mu manyanga menshi rwose. Nakubiswe nazi hanze rwose. Reka njye nkubwire. Nazi hanze. Nkubwire ukuntu urubanza turukemura. Tugiye kumufata umukubite inkoni zihwanye n'amafaranga yakwambuye. N'ubundi igihe narabivuze, abasore badafite ubwanwa. Aho njye nabivuga. Njye rwose. Rwose. Arega ndarengana. Ikinyamafutiraga turaziranye. Ndarengana. Nuko ntazamutse. Mbaza vuba, mbaza. Nkubaze ikibazo. Mbaza. Si wowe ufite inkovu inkovu? Mfite inkovu ku kibuno koko, wakacyuka. Ndebe, ndebe. Okay, nayiriwe, ariko ni bene wanyu, niba atari wowe. Njyewe. Ni wowe. Reka mbabwire ukuntu urubanza tugiye kurukiza. Tugiye kumufata, umukubita inkoni ziwanye n'amafaranga yakwambuye. Mufatesha, fata amaguru sha, fata amaguru, inkoni ziwanye n'amafaranga kubita yakwambuye. Akabuna hejuru sha. We, ariko rwose mwakagarama rwose. Mukubite inkoni ziwanye n'amafaranga yakwambuye, inkoni ziwanye n'amafaranga. Nimugire impuhwe rwose mwakagarama, nimugire impuhwe. Mukubite, rakuze igisambo kigenda. Mana yanjye koko, abaginga barankubise, barankubise, iki gikorwa kirankubita, mana, kirankubita, kirankubita, ariko ubu nzabye. Ariko wa mugore, nk'ubu uvuye he? Njyewe nsiga ku rugo, ndi umwana wawe cyangwa ndi umukozi wawe? Niyo mpamvu se waje kuntangira? Ariko reka nkubaze. Uri Uvuye umusekirite. Eh? Uri umusekirite ku Ariko buryo nawe uza waranshatse kuntangira? cyangwa naragushatse? Ibyo gushaka se no gushakana ibyo. Ariko reka nkubwire, agasuzuguro usigaranye muri iyi Aka minsi. ntukantunge intoki. Kandi wa mugore, Umva, reka nkubwire. Ariko mani, nashatse nabi, ishakira mu nibaza amoko kuko nk'ubu uvuye he? Aho mvuye ntabwo hakureba. Uvuye hehe? Aho mvuye ntabwo. Wari uri kumwe nande? Birakureba se? Dusubire, unyereke umuntu mwari muri kumwe. Reka Nsiga ku nigendere rugo, mu rugo. Umva, urahanyereka kubera ko uyu munsi urabisobanura. Umva, ndeka nigendere mu rugo. Ada, uyu munsi izo nakwaye iwanyu bazishyuriza. Ntabwo. Umva. Keretse tukwigara abase bo barapfa kandi uyu munsi Yewe, nzawita usuzugura ifayiti mu rugo rwanjye, n'Imana. nakuzanye. Ariko se abangaba rwose, ariko bo murapfa. Akarakumiro niko sha. Abo uyu munsi. None se wowe bibi abantu barwana wowe, umva we, abantu ko barwana wowe iki wowe? Uretse inzu, guma hamwe, guma hamwe, guma hamwe, utandakaza inkoni ziriyongera. Si wowe wanangiye, si wowe wanangiye, si wowe wanangiye. Ubu ngubu ngabo. Niko sha, wowe ni gute ya abantu barwana wowe? Dore nsanze barimo wowe uri mu biki? Oya oya, wasanga ari nawe rwose, wasanga ari nawe rwose. Wanangiye, niwe wanangiye, untangira ku muryango. Reka kwanza mfate n'inkoni ubundi. Nanjye nagufasha sha, nanjye nagufasha, nanjye nagufasha. Ni gute abantu baba barwana wowe uri hano ntubabone? Wowe si uri mu biki gusa? Niko uri mu biki wowe? Uri mu biki? Uri mu biki wowe?